Uncecekesha mu biki? Uri kuncecekesha mu biki? Ariko rero ndi kuvugisha. Niba ushaka Ntabwo ari kukuvugisha wowe, umuntu ndi kuvugisha umugabo None se wanteye inda. uyaturutse he mwana? Kuvugisha umuntu wanteye inda. Umugabo wagize Wanteye inda ni wowe. Ese abakobwa n'abasore. Ngaho basi mujye Nyuma yo ku kugenda. Okay, mbere ya byose, ibyo bintu byose simbishaka. Mujyane muhande mu Ntabwo kigare. ndi kukuvugisha. Mujye kuhande mu kigare, ndaho Ngiye. Nawe ngiye. Mani, uri kwigira ibiki wowe? Mani, mani, vayo, nakubonye wowe. Ese Fabrice, uretse uyu mukobwa ni wawe, Fabrice? Abantu njye mba kandi. Ase Fabrice, ase mani wawe Fabrice, Fabrice. Bari bamubwire ko Hey yo, what's up my people? Meze neza na rusange mwariye. None uyu munsi wallahi se munyegeye. None uyu munsi mwari mwaramenyereye za genge z'ubufu z'ubugoryi abantu nabazaniye. Mumeze neza ariko. Nizere ko mubanze muhereza abantu 360 bagare. Iwe. Ese noneho Abanyarwanda baradukizwa n'iki? Reka mbabaze. Abanyarwanda baradukizwa n'iki? Ntaho gucika bafite, nta naho kutunyura, bari muri twebwe. So guys, rero mbazaniye abantu tubana mu gipangu, twese turi abapangayi gutya mutureba, ariko noneho amashobo bano bakobwa baba bamfitiye, njyewe nabuze ngo nabanje kuyereka abantu, noneho byaba ari n'ibisazi. Abanyigati wowe. Umva, ngaho ngaho we ritanga, ngaho we ritanga, ngaho ritanga. Tubabarire n'umwanditsi. Ibintu tugiye gukora si mubyibuka twari dupanze nimugoroba se? Noneho guys, hano hari umujama witwa Fabizo mu gipangu, ntabwo turi kumwe aha ngaha. Ibintu ngiye kuvugira hano si njye wabipanze, ni bano bakobwa babiri babipanze. Ntunabitindeho. Ni uko bavuze ngo aba ari njye ubibavugira, baza ngo bimeze bityo. Hano tubana n'umuntu witwa Fabizo, atinya abakobwa bro. Vuga ngo ku rwego rwo hejuru. Atinya abakobwa man. Niyo ababonye arasusumira ji. Ambo noneho ibintu tujya kumukorera, tujya kumushakira umukobwa, simbabeshye, simbizi ngo turamukura he, sinzi ngo no mu bwami bwahe, ariko agomba kudutinyurira umuhungu wacu ariko. Gahunda iriho ni uko tugiye kumushiturira icyana, ubundi umwana wacu tukareba niba Ase inama ze njyewe ikintu ndi zitandukanye. kwibaza, turamushitura icyana, turashitura icyana akirye, turashitura Urabona icyana. ko n'imashini ari nzima ariko wakira. Turamushitura se tumushyire muri geto yura muri Hakuzi kugira ngo wimarige mu gipangu, umutipe nabe yahindukira ngo akurebe. Aho uzi urumara rwirirwa rurya ruryama icyo gicucu. None se kuki tutahera ubundi kuri mwe, akaba ari mwebwe mu Reka, twaragerageje, twambaye. Wigeze umuha arabyanga? Oya, wigeze umuha arabyanga? Niba umuntu yambara eswime ishyika aha ngaha kugira ngo arabure icyana, ikibazo kikamubaho akakirukira mu nzu, ubwo urumva icyo None se wakize. Eswime iravuga? Reka, ashobora no kuba bubaha. Wowe mbwira, hari ijambo wigeze umubwira akinanira? Ibyo byonyine ibeshya umukorera, atabwa mwaramutse, ahita yinjira mu nzu. Umva, noneho njyewe nashyizeho n'akabavu ngo mukurure abantu. Ariko se we, nanone ubu Fabrice yabishobora. Atashobora ehe. Reba ukuntu Bajya bavuga ngo umwobo wose uhisha ifuku, kubera icyo atamushobora. Uzi ko nanjye ubwanjye murese atama ngo mbyemere. Urambonye se byibuza? Nyine wowe wenda, wowe reka tuvuge ko Fabizo wenda yagize ubwoba se nawe. Ko agira ubwoba, umwobo wose uhisha ifuku. Ibibembeye ufite amaba. Okay, ngaho basi mureke mumbwire imipango yose nyine. Uwo mwana turi bushake, turi bumuzane tumushyire muri geto ya Fabizo, turamuzana nyine. Uwo mwana araba aje gukora iki kugira ngo? Njyewe igitekerezo nayo mfite uyu munsi wa none, turashita uwo mwana, niba ngombwa ko adusaba n'amafaranga mani, njye ndemeranya atange kugira ngo turebe ko Fabrice ari muzima. Noneho gahunda iriho, ntabwo dushaka aryamana nawe, ahubwo turashaka yuko amubeshyira ko yamuteye inda. Ahubwo se se nanone wajya ibyo biboro. Gushitura ka G&1 umuntu akakamuvangira tukakubwira. Oya, ahubwo ibyo biboro by'inda, ariko ikibazo umuntu udakora iki n'iki ngo urumushinjije inda. Aha umenye. Babarira utungaho gusa ngo twi ikaba irinjiye. Nyine urumva ikibazo turaba turi kumubeshyira, turamuzana umukobwa, uzi ubundi umukobwa turamubona. Shamani turamubona kera. Turajya ku muhanda ntari bitureba nyine. Mva ikibazo, umuntu udasambana. Yaba yarakoresheje agakingirizo, yaranabikoze ko twaraburiza. Yarabikoze kandi uwo turi buzane umuntu bataziranye, twe turajya ku muhanda turebe umukobwa uri kwita. Oya, agomba kubyemera. Tugiye kugenda guys, tugiye kujya ku muhanda, turebe umukobwa uri kwitambukira bisanzwe, nanjye ntazi n'uyu atazi n'uyu atazi. Nitugira Imana tukagwa kubyemera, nashaka duce amafaranga bavuze ko yataha. Ndayatanga pe. Kumva? Ndayatanga. Aha, ubwo araza ashinja inda Fabizo. Ikindi kibazo kiri hano, Fabizo turamugeza imbere ya kamera gute ku buryo atamenya ko twamupangiye? Ahubwo uwo mukobwa navuga ko yamuteye imvura igwa wangu, kuko ku manywa ntabwo yakwinjira. Okay, Imvura iri kugwa yayindi, ahubwo kamwe gake gake. Okay, ngaho mureke mbereke ukuntu tugiye kubigenza. Tugiye guhamagara Fabizo aze tumere nk'aho dutangiye ikiganiro, ubundi uwo mukobwa aze kuza nyuma. Tugiye kubanza dushake umukobwa, tumuhe gahunda, sibyo? Tumuhe gahunda, noneho naba yamaze kwemera gahunda, duhamagare Fabizo aze dutange tumeze nk'abatangiye ikiganiro Oya, gisanzwe. nk'abari mu nama y'igipangu, kuko hari ibintu hano mu gipangu byananiranye, nawe urabizi. Wakintu hari kamera. Ahubwo impamvu nyine za kamera, turamera nk'abagiye gutangira ikiganiro gisanzwe nyine kivuga ku buzima bwa buri munsi busanzwe, sibyo? Noneho uwo mukobwa ahita aza abone kubimushingiriza hehe? Imbere ya Imbere ya kamera. kamera, turebe ukuntu niga wacu wifata. Hari agateguro kaba karimo. Reka Lorenzo. Okay, tujye gushaka uwo mukobwa. Umva se, aha ngaho ndebera ubuse ko ari rya Man, ngaho ndebera nkuriya mu baby man. Abana Nese reka wowe ubundi 10,000 wari kubimuha? Nakubwiye ngo njye ntacyo nari bukore, man. 10,000 wari umwemerewe, wari kubimuha? Oh, man, buriya busiriye, man, buradukotoje, ariko ndabizi neza ko tubibona undi. Azi ko Fabizo mwamuhagurukiye. None None urebye kiriya, nubwo cyiyemera gifite n'impfundiko, man, si byenda ku wajya gasura. amaguru yatazemo voka ji. Ako cyakora mureke mbabwire, cyakora ndashaka gusuzuma Fabizo agareba ibyo ari byo. Dore icyo wakintu. Dore ako. Amagara kari. Ntakana buriya si Nyine mumuhamagare. Ndabona akajambo. Cyangwa nawe arahita bakatira. Yibeshye wakina. N'indi iri murabure ni wowe. Sisi, bite se? Mbona noneho wabaye afandera iyoroshye. Meze bite se? Meze neza. Ah, bakwitondere. Nitwa Winnie. Witwa Winnie Shauri, mwiza mwese. Amakuru? Ni meza. Mu rugo ni hehe? Oh, ni hano hepfo muri karitsiye, ntabwo ari Mwese ko hari akantu hari serivisi twashaka kugusaba nyine tu. ko nihutaga. Oya, dufashe. Wihangane mwana, turwane Iramara n'umuntu wacu. nk'iminota. Sha, ntabwo ari myinshi pe. Harimo n'amafaranga. Hari Harimo ibiceri amafaranga mwana wakira. urirengagiza se. Mwayibaza aho ugiye hashobora kuba nta mafaranga arahari, ariko bamwe ukaba uyasitayeho. Mwebwe mumurabure ku Okay, gahunda iriho rero, njyewe mfite umuntu wo mu gipangu wanjye nyine tu, ni ishumi yanjye, nshaka kugira ngo mushiturire icyana, wenda guha amafaranga ashoboka yose. Ryamane nawe se? Oya, si ngombwa kuryamana nawe, ntabwo nshaka kuryamana nawe nyine, nshaka ko umubeshyera ko yaguteye inda. Urabyemera? Se ni nkangahe? Siko gahunda nanjye mbona zo zunguka. Okay, wowe urifuza angahe? Kuko njye amafaranga ayo ariyo yose ndayashitura. Okay, mama, nk'agasenkani ntacyo. Ehe, ariko uzamuye ibiciro ntukabi. Man, wowe nta nubwo wigeze anaga muri ya mwobo, urimo urashaka yuko njye nkurabura ayo mafaranga angana. Nari ndi kwihuta. None se aho ngaho wari ugiye gutora ayo mafaranga? Muvuge rare nzima sha, ureke. Okay, ngenda guha 20 zanjye. Ni ukubeshya gusa, ntiyigeze apima mu rwubati, ni ukubeshya. Washyize 5 basi. 5. 5 ndabishyiraho nari. Ese Joanna wagiye Man, ugabanya? njye nkeneye ko acting, kuko nta nkota yageze mu rwubati, ni ukumwemerera gutyo gusa. Umva nyine. Nemera Umva. kweli. Tukubwire ubundi akantu gato dushaka. Wowe uraza ukora nyine nk'aho ari ibyanyabyo, ukora ibishoboka byose, uyimushinje, nibiba ngombwa unarire, wicare hasi wikurunge, umubwiye ngo ntabwo uri buhave, ugize amahirwe urahamenye nyine aho atuye, sibyo? Ubwo urumva natwe kubera dushaka kumusuzuma turaba tugufashamo gake gake. We niba 20 wazemera, no baby wanjye araziguha. 25 nemeye Arashyira agaseke mani agaseke inyama mani nayemeye. aragataho. Umva. Sibyo se? Urire nutarira rare. Wabyemeye se? Nta kibazo. Noneho ubwo impamvu tugushyiriye uwo mujama, man, uwo mujama wagira ngo yakandagiwe n'intama ku mukobwa, ntacyo yemera, rero turagira ngo dutesite. Ngaho noneho reba ukuntu bigiye Igare, kugenda. man. Kumva turimo hariya haboro. Uwo mutipe namara kuza ndakoherereza umuntu nyine akimara kuza aho turi, ndakohereza umuntu aza kurabure, uhite winjira. Uhite winjira. Kandi uze Umuntu uze neza, si uri kutubona gutya tumeze, undi muniga turi ubu turimo ubyibushye ukuntu Yambaye urahita gute? umubona, ntabwo tubizi ukuntu Ntabwo yambaye. tuzi ukuntu yambaye. Urahita umubona undi utari Oya, njye twebwe. namurabutswe, man. Yambaye akeru. Yambaye akeru hejuru. Tugende. Ubwo uraba uri hano. Uvuye kuri tayari utadutenguha. Nta kibazo, mumeze. Umva, njye nabwiye, man, ndashitura wakeneye. Ambo, ikibazo gisigaye rero ni icy'ukuntu Fabrice ari buze kutugeraho. Biragorana, isubize mu nzu wagira ngo barahamuzikiye. Ntiyasohoka ngo aganire n'urungano, urabizi. Mise reka mwereke nyine, reka mwereke tumuhamagare kuri phone kumva, tumubwire aze dukore ikiganiro. Gusa nasinziriye mwana. Oya, aze cyangwa ugende umuzane. Reka mwereke, umva ukuntu bigiye kugenda. Ese si ibisanzwe se mu gipangu? Reba ukuntu bigiye kugenda. Wowe genda umukomangire, umubwire ati weva twateguye ikiganiro, uri kubyumva, uze nyine dukore ikiganiro nk'abantu bo mu gipangu, ibintu n'ibyo, kamera zirahari. Wowe guruka umupangire. Ambo. Ntujyane bya bintu byo kuroba agafi udatuma yisubiraho akaguma mu buriri. Wamubwira nk'umuntu uje kuganira n'abandi. Hanyuma Fabizo akizana ibintu byo kurwana, mani mwihangane mubikore neza ku buryo atatuvumbura. Njyewe mu bintu bya mbere ninya kurwana, biseriye ninya kurwana, mani mubigire neza nyine ku buryo atatuvumbura. Undi reba uriya mubebe akimara kutugeraho, nako Fabizo akimara kugera hano, uriya mubebe turabanza tumwihakane nyine, tumere nk'aho tutamuzi, kumva, tumere nk'aho tutamuzi, tumushinje ko anatwica ikiganiro kugira Fabizo nawe yumva ko burya biri sérieux. Tuvuge ati kariya gakobwa wa gakobwa ninde ukugejeje muri iki gipangu? Ntabwo ubona ko turi mu kiganiro? Wagiye hariya ku ruhande, uwo ushaka yamara kuhagera ukagira gute? Ambo, umva si mubanguke mani, dukore ikiganiro cya danger hano. Nabonye content hano, nabonye content za danger tugiye gukora. Fabizo, meze bite zate mani? Wagiye ubyuka kare mani, biri se? Ibintu muba mwateguye izi saha. Umva se, reba Paul, tugiye gukora mani, hari saga za danger ziri aha hanze, kumva, natwe tuziryama views, tubona ko kamera ziri tayari. Niki tugiye gutangira bro? Muri tayari se dutangire? Eh, tayari kabisa. Ejo wasanga people aho ngaho mubona tugiye gutangira ikiganiro cya danger. Hano hari saga nyinshi za danger zimeze nabi, uri kubyumva? Noneho natwe nka gang zo mu gipangu turinenetse ngo tuze tuzivugeho. Hatari mwana. Fabizo, banza ushyire ibitotsi, banza utubwire ushyire ibitotsi. Baniroro mu maso shabu. Yo, what's up, bimeze bite? Karacyasinziriye. Ambo, noneho umva se, ibintu tugiye kuvugaho ni ibi ngibi. Mbere na mbere tugiye kuvuga kuri saga ziri mu rubyiruko ruri aha ngaha, sibyo? Aba mbere turi buvugeho ni bande? Ni saga yande? Ya Derek. Derek, baretse tukareka kuvuga uriya mwana w'abantu. Oya. Tuvuge Derek nawe ubwo abari bamaze iminsi badukorera udushya. Tuvuge kuri Derek nawe. Mani, ako kantu. Birise. Hatari mwana. Ambo, reka dutangirane na nuzi. Ni ukuvuga ngo mwebwe mubona biriya bibora ari prank cyangwa ni ibyanyabyo? Okay, twebwe, okay, njyewe ku giti cyanjye, mani, njyewe nabonaga ari ibyanyabyo. Ushingiye kuki? Njyewe Mani, mbona ari prank. Okay, wowe ubona ari Ntabwo prank? byaba ari ibyanyabyo. Mani, njyewe nabonaga ukuntu Biriya biboro ni amaprank ya danger, kuko biriya biboro ni prank yuzuye biseri, ni prank yuzuye kuko nta n'ahantu Mani, njye tubaye. ntabyo nemera. Ntabwo ari prank. Fabizo, ndakubonye. Yego. Wari uzi ko wimutse, wari uzi Uretse ko wowe, uretse gato, uretse gato. Mani, uri kugucecekesha mu biki? Uri kugucecekesha mu biki? Ariko niba tukuvugisha. Niba ushaka Ntabwo ari kukuvugisha wowe. Umuntu Ndi kuvugisha umugabo None se wanteye inda. uyaturutse he mwana? Kuvugisha umuntu wanteye inda. Umugabo wagize Wanteye inda. Ariko none Ni wowe. maze abagore n'abasore. Ngaho basi mujye Nyuma yo kubanza. kugenda. Okay, mbere ya byose, ibyo bintu byose simbishaka. Mujyane hano mu Ntabwo kiganiro. ari kukuvugisha. Mujye hano mu kiganiro. Nawe ngiye. Nawe ngiye. Mani, uri kwigira ibiki wowe? Mani, vayo. Nakubonye wowe. Ese Fabizo, uretse uyu mukobwa ni wawe? Uzakurikika nyuma yo Ndetse ubundi muraziranye? Mani, nakubonye ahantu ibyo. Okay, mureke dukemure, mube dukemure. Fabizo, uyu mukobwa ni wawe? Nyuma yo kuntera inda wowe urimo Njyewe ukandagaza, nakubonye wowe basi mwana. Fabizo, gabanya amaboko. Uretse banza ureke mubaze. Okay. Reka mbanze mubaze, reka dukemure ibibazo hano. Reka dukemure ibibazo. Umwungeri. Mwe mwihangane, ibyo twari turimo tubihagarike. Reka uyu uramuzi? Turaziranye. Fabizo, uyu mukobwa umuzi? Uretse uyu mukobwa. Yantenda nyuma yo kuntera inda, arandagaza, aragenda ari mu karagenda. Umukobwa musigaye muri umu. Oya, ahubwo Fabizo, uretse. Umenye ko hano winjiye mu gipangu cyawe, cisha amategeko usohore tugere utuje. Mbabarira cyane. Nyine. Uretse gusohora umuntu tubanze dukemure iki kibazo. Wowe niba waramuteye inda, wowe niba waramuteye inda, gute uri kwihakana umukobwa wagenda? Ubwo ntabwo umunsi. Ibyo ngibyo byaba ari ubukwe, reka Nakubonye. Ibyo ngibyo byaba ari ubuzima. Niba warateye umukobwa inda bakamusohora, byaba ari ubugoryi. Inda basigaye baziterera hese. Bafite aho bazitera. Warose none uwo warose naguteye. None se yaduhaye nampamagara ubu ntabwo ari Mwari mwararyamanye ku bana. Kuki ntaje? Ariko Fabizo, ibintu uri kuvuga byumvikana. Umunsi mwana. Nyine gute umukobwa azi aza kubeshyera? Ndabizi nanjye byajya. Cyangwa navuye hano so uramenye. Nyine nagutekereje. Narumiwe n'ukuri Imana. None se okay, muragende ibarize Fabizo, uremera ko umukobwa nawe cyangwa ni nawe? Ntabwo twahuye. Ku buryo Kugera kuri uyu. Kuki se mbizi neza yuko wabaga wahavuye? Ukagushakira. Man, Fabizo, byumva byaba ari ubugabo, man. Muceceke noneho tubesere. Mwumve babwize ukuri, njye uyu mukobwa ntabwo muzi. Ibyo byo bubishyize Nta nubwo njya mu bakobwa. Ibyo byo bubisubije aho bikora, kuko wateye inda twamubonye. Cyenko. Iki se? None njyewe kubizi njye mu bakobwa. Njyewe ari nubwo turi inshuti nakurabura, bro. None reba uno Ese niba warateye umukobwa inda? Reka tutuze ibisobanuro ngaho ubu busa tukumve. Reka mbabwire, sibyo? Ubu busa ko Njyewe nta mukobwa nateye inda, nta n'umukobwa ndahura nawe kuva nawe. Yego yego. Ariko se Koko yego amazi. Asimoni, kuki mutazi? Fabizo rero byemera uyu mukobwa mugiye kubana wamuteye inda. Tubana njye mba kandi. Ase Fabizo, ase mani wawe Fabizo, Fabizo. Usohoka. Tuza n'icyaha. Mundeke mani. Ni Mani, none ibi byose byaba biri ku mutwe wanjye nanjye. Mani tuza. Cyane rwose. Mana. Uwo wakubwira ngo wateye umuntu umwana wowe. Nyine ihangane, impamvu twakoze twashaka kureba ukuntu uba umeze. Mbese wibagiwe ibyo twakoreye? Tubaneze wibuke ibyo twamukoreye.